Hasi. Uriya kubera ko ari umugore we, baraziranye, aramuturisha. Hunga sha. Yesu. Baba we, ubu se koko mana ngaho have. Bashaka reka nkubwire, musaza we, ngwino nkubwire. Koko nibi bintu mudukoreye, nibi bintu mudukoreye. Bona bihi ko agiye mu mucanga w'abandi se, baramukubita mpaye inka. Oya, ntimurwa, umva, ntimushwane kuko urumva amaye duhazanye n'inkoni. Niwe ari gutuka, niwe ari. Twatwishe karabana. Hagarara urebe ko byari kukumenya. Ni wowe ari butuka, ko cyari wowe ari gutuka. Ave, mbona bihi. Byaranutse se cyangwa nukatarana? None se tu Atarakumenya se, kuki atakuzi kandi uvuga ko muvukana? Mpaye akazi. Ibi ntibizangarura, ibi ntibizangarura, ibi ntibizangarura, ibi ntibizangarura. Ninde wakugize gutya? Ndebe undi rundebe. Ninde wakugize gutya? Tugiye kujyana kwa muganga. Nani we, yewe nyiramana we, numbi numbi. Ese nyiramana ninde? Numbi numfate. Aro. Numbi numfate. Aro, nta kibazo, nta kibazo, ngwino tumutwa. Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha. Si ngombwa kwirirwa ujya aho ari, arabikugarurira akagufasha kumenya niba ukunda gukunda koko cyangwa se aguca inyuma. Muganga gakondo kandi atanga ubutunzi. Muganga gakondo atanga uruhereko n'umuti weza umurima, atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo, umuti uvura inyatsi, umuti wo kwihorera ku mwanzi wawe. Muganga gakondo kandi arakuvura amarozi y'ubwoko bwose, amahuherano, ubutegano, uburyano, ndetse akanagutsirika ku buryo uburozi bugutinya. Muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi w'umurima, akoresha imbaraga z'abakurambere, aragufasha wowe urwara igifu, impyiko, diyabete, kuri mihango, guca imyeyo, ababuze urubyaro ndetse n'abarwaye asima n'izindi ndwara zose zitandukanye. Kandi aho waba uri hose aragufasha. Muhamagara cyangwa umwandikire kuri WhatsApp kuri iyi nimero uri kubona kuri screen yawe. Muganga gakondo aragufasha. Twongeye kubasuhuza rero, inshuti bavandimwe, abantu bacu, abantu bakanze subscribe, ni ukuri turabashimiye, muri abantu b'ingenzi. Ahangaha mubona turi ntabwo ari ubwa mbere tuhaje, murabimenyereye. Uyu ni umunsi wa kabiri tuhaje. Ni ahantu twaje tuje gushaka umuntu witwa Mbonabihita, ubwo twazanaga na madamu, murabyibuka, mwabonye ukuntu byagenze, ntabwo byagenze neza. Iyi ni inshuro rero ya kabiri tuje, nk'uko nabibabwiye mu kiganiro cyabanje, aho twari turi hariya iwabo wa Mbonabihita, aho afite umuryango. Uyu munsi rero, aka kanya rero tugeze hano hantu naho mbatembereze. Ni urugendo runini cyane mu misozi minini cyane, twaciye ahantu henshi, twagiye duhura n'ibintu byinshi n'inkuru zitandukanye. Ni ibintu bitari byoroshye, tanga inzira igere hano, ni ibintu bitari byoroshye, ariko alhamdulillah ubwo twahageze, Imana ishimwe ubwo twabashije no kugira hano. Nk'uko mubizi rero, nk'ibisanzwe, nk'uko twari turi kumwe mu kiganiro cyashize, ndi kumwe na Tesi Ive na Kesi, madamu wa Mbonabihita. Reka njyemo hagati kugira ngo mbone ukuntu mbasobanura neza. Madamu wa Mbonabihita ndetse na mushiki wa Mbonabihita, mwabonye ukuntu byamugendekeye. Nk'uko rero mwabibonye ubushize ukuntu twamusize ameze, niyo mpamvu twe tuje twe tuzanye na mushiki wa Mbonabihita kugira ngo tubashe gufata umwanzuro, kugira ngo nyine tubashe kureba, tunamumwereke niba ari n'ibishoboka twakodesha kabu hano kugera i Kigali, maybe ni 10,000 kugera i Kigali. 15,000. Ni 15, twakodesha kabu tukamutwara, tukajya kumushakira ubuvuzi bwashoboka kugira ngo Mbonabihita amere neza. Mubanze musuhuze Abanyarwanda nanone. Nk'uko babimenyereye nyine. Se ubundi ubwo muri gusuhuza ibikige, mwahere musuhuza turi mu biganiro. Watweretse aho umuntu uje kutwereka ari, ukareka kutubaza Nibyo, ariko menshi. twagira ngo tubanze dusobanurire n'Abanyarwanda. Ese urabasobanurira iki? Tuvuye mu rugo iwe tutabisobanura ibyo bintu byose. Sawa, ntacyo. Wowe nyereka musaza wanjye. Hari ikindi kintu, musaza wanjye mumbwiye ko ari muri aka gace. Udufashe rega. Nahatwereke nyine. Ngo None se dufashe ubwo ari mu utwereke. biki? Wowe wirakara, ariko Waje ntacyo. guhagarara Humura, hano, man, turamubona. njyewe ibintu ntabwo mbikunda. Turamubona. Mba navuye i Kigali ngiye gushaka musaza, man. Uzi urugendo rwo kugera hano musaza Humura rega, ukuntu rungana? turamubona, Oya. ntugire Nyine ikibazo. Nimutangire mumushake cyangwa mumbwe mwishakire. Turatwereke rero, turamubona gute? Ubundi se, ubundi mbere ya byose, mwe mwafashe uwuhe mwanzuro? Mwigeze muganiraho n'uyu nguyu kugira ngo wenda mumenye se nimumara kumuvuza muramucyura? Njyewe ntabyo nganira nawe. Nitumara kumubona turamujyana kwa muganga. Hari ikindi? Nase turamujyana mu rugo, turajya kumwicaza, turamujyana kwa muganga. Amafaranga n'aba adahari, abadufasha badufasha, abatadufasha nabo ni uko. Imana Duce hano ntizabyikorera. hepfo. Gate hano. Ahangaha ni mu mujyi wa Musanze, hari izuba ryinshi, hari izuba ryinshi, hari ibihe bitoroshye. Uriya utambwiye ko ari musaza wanjye, Oya, Mana ntariwe. we. Erega umuhanda uba urimo abasazi benshi, hari igihe Oya, yaba atari uriya ni wenda ari musaza undi. wanjye, nabibonye. Mana we! Uriya niwe. Mana we, uriya niwe, n'imbere y'Imana niwe. Sikari nyine mbona bihita. Mana we, ufate igare. Oya, twara mikoro kugira ngo Mbona niwe, niwe we, niwe, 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 niwe musaza wanjye. Ayiwe, ni musaza wanjye. Oya, wimwegera, uretse kumwegera. Ni ukuri aramenya, nabibonye, aramenya. Ararwana, ntabwo umwegera kuko ararwana. Ushize Ah, amaraso ya mama, ni mwebwe mubikora bino. Utarwana mbona bihi se araza gukora. Ewe, Mbona bihi. Mbona ibintu mwadukoreye. Hafi, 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 hafi kawe. Bure, bure, atakwangiriza. Muhunga, muhunga, muhunga. Dore Mana data. Hey, hey. Hey, hey. Hafi, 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 hafi. Wa mugore we, nurebe ibintu mwakoreye musaza wanjye. Mbona bihi. Mana data. Hey, hey. Mureke tumuturishe basi. Uriya ushobora ko ari umugore we, baraziranye, aramuturisha. Hunga sha. Yesu. Baba we. Yesu. Ubu se koko Mana ngaho. Have wimwegera. Have Oya, oya, oya. Have wimwegera. Mana we. None se ubu uyu muntu koko, mumbwije ukuri, ubu turamucyura dute? Kano gasokoshi. Have. Bashaka reka nkubwire, musaza we, ngwino nkubwire. Koko nibi bintu mudukoreye, nibi bintu mudukoreye. Bona bihi. Kwagiye mu mucanga w'abandize. Baramukubita. Mayi. Ndabyanze yewe. None se ubu Ntabwo mbona ko ndi mushiki yabaye wawe gutyo umuturisha koko. gute? Mushiki wawe mukurikirana ni Tesi, ni Tesi. Nyine aba ameze uko nguko. None ubu urumva turi mu mutware dute rero? Bro, Urumva? Reka tubonye bro. nyine tumufashe tukamujyana, kuko urabona iki kigaragara cyamaze n'igihe kinini atarya. Sha, ibintu birakomeye rero, Abanyarwanda murabibona. Ntabwo ari ibintu byoroshye, dore ari kurya n'ubwatsi we. Ibintu byose nyine. Ngaho rero. Ibi ntibizangarura, ibi ntibizangarura. Ngo biriya ntibizamugaye, ese umva atari we Ni ari Tesi, kubwira? ni Tesi. Icyo atari njye ari kubibwira se? Wese ntabwo mujya mushwana nka kuriya. Have! Have nya! Mbona bihi! Have, have mbona bihi! Have, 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 have. Have, have, have. Have ticu. Mana data. Have ticu umuntu. Oya, ntimurwa, umva, ntimushwane kuko urumva amahoro wazanye n'inkoni. Niwe ari gutuka, niwe. Aratwishe karabaye. Hagarara urebe ko njyari ni wowe ari butuka, kuki ari wowe ari gutuka? Have mbona bihi. Ngeranutse se. Nuko atarana. None se tu Atarakumenya se kuki atakuzi kandi uvuga ko muvukana? Bareka mubwire bazi. Mpaye. Muze mumufate amaboko, ariko muze mumufate amaboko, muhamagara abantu. Katumufate. Muhamagara abantu, ufate amaguru nawe, ufate amaguru, muhamagara abantu. Mufate cyane, mufate cyane, mufate cyane. Reka duhamagare CAB. Mukadutabara, mukamufata. Reka duhamagare CAB. We mufate ntagucike, mufate ntagucike, baba we. Muhamagara abantu badutabara. Duhamagare CAB. Muhamagare, hamagara vuba vuba. Ibintu biba bikomeye pe, Banyarwanda, Banyarwandakazi. Ibi ntibizangarura, ibi ntibizangarura, ibi ntibizangarura, ibi ntibizangarura. Ninde wakugize gutya? Ndebe undi rundebe. Ninde wakugize gutya? Mbwira musaza. Ninde wakugize gutya? Undi rundebe. Ninde wakugize? Nyiramana. Nyiramana ninde? Nyiramana uramuzi? Ni mama w'uyu mugore. Mana data. Mama we niwe bita Nyiramana. Ntabwo yitwa Nyiramana wandawe nawe ni usakuriye. None se Nyiramana ni mama wawe? Ni mama we. Nyiramana. Uramuzi we mama wawe? Mana data, reka arabara. Ave muzata gutera ibuye. Uretse. Yego, ongera umufate, ongera umufate, ongera umufate, fata amaguru. Ngo Nyiramana ninde? Numbi numfate, numbi numfate, numbi numfate, numbi numfate. Numbi ninde? Numbi numfate. Numbi kanumbagurika wamatsiwe. Numbi ni wowe, numbi ngo ni njyewe, numbi nawe, numbi. Undi rundebe. Wowe genda kucyabikubwira. Wamufashe ubundi wowe. Numbi numfate. Mbona bihe. Numbi numfate. Reka tukujyane kwa muganga, reka tukujyane kwa muganga. Humura, twaje kujyana kwa muganga. Numbi numfate. Oya, humura, twaje kujyana kwa muganga. Shaka akantu umukubita akamusinzira. Namukubita agashyi bungenzi ko nzi no gukubita. Have, mbona bihe, mbona bihe, have. Ibi ntibizangarura. Have. Ibi ntibizangarura. Wumva ukuntu ari kumubwira. Ibi Wumva ukuntu ari ntibizangarura. kumubwira. Nyirahirwa, ibi ntibizangarura. Ninde wakuroze se? Ibi ntibizangarura. Ninde wakuroze? Ninde wakuroze se? Mbona bihe. Nkundi rundebe, nkundi rundebe, yewe Nyiramana, nkundi rundebe. Ninde wakuroze se? Bwiza bw'aribori. Mbona bihe, ninde wakuroze? Mwese. Kuki Uwakaka. wadukora ibintu nk'ibi ngibi koko? Murabyibonera rero, nanjye sinzi niba uyu muntu turi bumukure ahangaha tukamujyana. Mwese ubu birangiye. Mu izina rya Oya, oya. Yesu. Tuko shitani mu izina Oya. rya Mufate Yesu. ntabace, reka mpamagare CAB. Mu izina rya Yesu. Tuko shitani mu izina rya Yesu. Umva, ntabwo Reka. nta kintu muri bungire, nta kintu muri. Oya, ntacyo, tuje kukujyana kwa muganga. Tugiye kujyana kwa muganga. Kanani we, yewe Nyiramana we, numbi numfate. Ese Nyiramana ninde? Numbi numfate. Alo. Numbi numfate. Numbi numfate. Aro. Ubu umuntu wabigukoze musaza wa muvuge. Wabinkoze, wabinkoze. Ninde? Ninde wabi, ninde, ninde, ninde wabimenye, ninde, ninde? Zana ngufashe Tuzajya mikoro. kwa Nyirahirwa. Ngufashe mikoro. Kamari mukakarane badufate, atujyane, atujyane, namara kudufata. Oya, ave aba we, mufata atagucika. Ubu rwose ntabwo muri buncike. Mufate ntagucike, have. Ntago mbona bihi, mbona bihi, turashaka kujyana kwa muganga, brother. Umva, icara, icara nkubwire. Turashaka kujyana kwa muganga, tugiye kujyana kwa muganga. Muzababwire nabo yuko mwambuze. Bande se? Bande? Nyirahirwa na Mukakanani. Nyirahirwa. Nyirahirwa na Mukakamari na Mwese mufate mu mutwe. Nimundamuze muzamubwira yuko njyewe Nyirahirwa ninde se? Nyirahirwa ninde? Mbona bihi, mbona bihi. Musaza wa tuza. Njyewe Have. ndamubonye, ndamubonye, ndamubonye. Ari hehe? Oya, have, atakubitira motari we. Yebaba we, yebaba we, Yesu we, mbega ibintu! Uyu muntu turamucyura dute? Namwe mumbwire, ibintu ntibinafashe. Mwihangane, muhamagara abashinzwe umutekano basi. Ubundi murashaka iki? Narababwiye. Nawe uzajyayo. Gusa uyu muntu turamucyura dute ko mukabyarana? Abanyarwanda, abanyarwandakazi, muri kubyibonera. Uyu muntu musanzwe muzi hano muri karitsiye? Musanzwe mumuzi? Baba we, usa mbona bihi. Noneho sister, ngwino wongere umfashe, ngwino wongere umfashe basi tumuturishe kugira ngo tubone ukuntu baba we aratu mufate nongere muhamagare kabo. Mufashe. Barabiwacecetse ko yamwe ko wajyana. Merima, kiramfasha mikoro, tubanze dushake kabu, ubona bitoroshye. Ukameramani nta nubwo yaza ngo nawe mudufashe uko. Mwihangane mufate duhamagare kabu. Ari kurya ibyatsi nk'iby'inka. Bimukure mu kanwa. Sinzira abana. Bimukure mu kanwa, bimukure mu kanwa sha, atabimira, bimukure mu kanwa mwana. Waciriye. Aro. Ira mu kanwa. Aro. Ari gusa nk'ay'inka. Yego, ni ko twashakaga imodoka yo gutwara umuntu i Kigali. Oya, turi hano ku isoko, ahantu hari aga supermarket utambise ahantu bita ngo mu bibanza. Nta kibazo, nta kibazo, ngwino tumutwara. Awi. Murabyiboneye rero, dore nuko bimeze, ibintu ntibiba byoroshye kuri iyi mihanda. Icyo kintu. Yesu we! None ubwo nitumukura turete tumwerekeza he? Turete tumujyana kwa muganga? Ni Indera n'ahandi hantu. Ninde buriya umukobwa nta kibazo afite. Ni Indera z'u Indera Rwanda. zarabamuvuga. Indera ze ziho bajyana. Mbese gutyo bamujyana mu rugo? Ubundi si ubu yageze inaha ate koko? Dutahe sibyo, dutahe sibyo. Ubundi baza kugutuza mu ntara uzi yuko. Have batatu icyo. Abanyarwanda, abanyarwandakazi rero, nuko mubona bimeze, duhamagaye imodoka, tugejeje ko itugeraho. Ikiganiro byacu nakagaruka uyu munsi, dore nuko bigenze, nuko mubibona bimeze, ariko yenda ubutaha tuzagaruka tubaha ibisubizo byiza, tubabwira ko Mbonabihita yabonye ubuvugizi. Ibyo bikamera bya. Oya, kamera ntabwo aricyo kibazo rega. Twahamagaye imodoka iraje imutware, ntacyo. Ariko wenda kuri iyi nshuro ubwo twabashije kumubona turamujyana kwa muganga. Ewana, Imana imfashe rwose tumugeze i Kigali pe, murabona ko bitoroshye. Oya, mufate neza ntabacike. Oya, have Mbonabihita, none se kabacitse nka data. Muze tumukurikire kugira ngo tube tumuri hafi, imodoka itaza ko have Mbonabihita have nka data. Mpaye. Sha, murabona rero ntabwo byoroshye ngo reka dutegereze imodoka, igihe imodoka iri buzire nibwo wenda turi bubashe kumucyura. Reka dukomeze tugerageze nyine. Reka tumukurikire, sibyo?